Umugani wa Ngunda, igice cya kabiri. Ngunda abaho, aba iciro ry'imigani. Rimwe amaze guhaga ariyumvira ati: "Harya ngo mu Rwanda nta muntu wahwanya nanjye kurya? Emwe ni koko, dore nawe ibi biryo byose maze umwanya muto, nyamara byatetswe iminsi 6. Ariko ga rubanda no kundenganya barandenganya, ndya rimwe gusa mu cyumweru, ariko bo bakarya kenshi buri munsi, kandi nta muntu n'umwe twahiga mu guhinga cyangwa kubasha indi mirimo. Yego ndarya, ariko uko ndya ni nako nkora. Ubwo si ndi igisambo nk'uko bamvuga, ahubwo ndi umugabo, igihangange ndetse. Kandi gaye menya Ruganzu yahingishije, ese icyatumye atandarika ni iki? Henga muhime njye kumuvumba." Ngunda ati: "Gahorana amashyo n'ingoma nyagasani, umva ikinzanye nyagasani, nje kubaramutsa no kubafunguza. Numvise yuko mwahingishije, nyorerwa icyababujije kundarika, kandi nzi ko nta muntu n'umwe wandusha guhinga. Ibyo nyagasani ntacyo bintwaye, mupfe kumvumbya gusa." Ruganzu ati: "Koko nanjye sinzi uko byandenzeho, ndakuzi kuri ubu uba wahamaze twafatiriye n'ahandi. Ariko se nari kubona inzoga ziguhagije, inda yawe ko nyizi? Ndetse n'ubu ubanza ntari bubone izo kukuvumbyaho ngo mbone n'izihaza abahinzi banjye." Ngunda ati: "Nanjye sindaguhemukira, reka kumvumbya, pfa kusogongeza gusa nigendere, nzaba nza kuvumba ikindi gihe, cyangwa se uzanyitumirira." Ruganzu ati: "Ngunda se ningusogongeza, ko nzi isogongera ryawe, ntuzinogozamo abahinzi banjye bagaheba? Ngaho nibajye kukwereka, ariko uramenye." Ngunda ati: "Ndasogongera gusa mba nkuroga, ndetse mfite urugendo, iyo mungirira vuba nkareba uko natwaza iri zuba." Ruganzu ati: "Umunyanzoga ntumuzi, genda bagusogongeze, ngiye kureba abahinzi." Ngunda ati: "Yewe sha, shobuja arambwiye ngo sogongeza ku nzoga." Umunyanzoga ati: "Nabumvaga, ariko se ntunte amazi, dore usheshe akanguhe, dore inzoga ngizi iriya, singombye kukugenda mu nyuma, ndi muri rwishi, enda umuheha." Ngunda ati: "Oya wihorere, nifitiye uwanjye ruvuna abataka, nawe ukwiye mu ishyamba, nkawugendana mu ruhago kuko ntamenya gukoresha iyindi miheha." Umunyanzoga ati: "Nuko rero genda, uri umuntu mukuru wibwire." Umunyanzoga ati: "Ngunda, ko wijuse cyane, ubigenje uti?" Ngunda ati: "Navuye imuhira abagore banjye bamaze kungaburira, kandi no kusogongera ndasogongeye, ahubwo genda urebe." Umunyanzoga ati: "Yewe ndumva ibikoba binkuka, ngiye kureba." Ngunda ari wenyine ati: "Abanyanzoga mwaba bapfa." Ubundi yari asanzwe ayobewe imisogongere yanjye, yabaga yazaga ahubwo tukajyana. Sibye guhemuka, ariko rero byibura nishe akanyota. Ubwo Ruganzu yarebye yemera ko njya gusogongera, azirikana ko nta nzoga nyinshi afite. Mva ko ndi umunyanda nini, umunyanda nini ntiyanga kugawa, kandi simpemutse, sinakoze ukundi atambwiye. Yambwiye ngo sogongere, nanjye ndasogongeye sinyoye. Ubundi bwo buriya buyoga bubiri nibwo yari ateze abahinzi. Henga ndetse nigendere, sinashobora kumva imivumo y'abanyanzoga, twahubirana yanyica. Kandi ga koko ndahemutse, nguriya arahindukiye, mbega umujinya afite! Emwe ndahemutse, emwe si uruda rwanjye rwananiye." Umunyanzoga wenyine ati: "Icyagaragiye aramaze, nanjye sinashakaga kurebana nawe. Bahungu se mbigenze nte? Ruganzu ndamubwira iki? Abahinzi nibahingura ndabakwiza he? Ndamenya nihisha he? Arari inkoreye Ngunda. Ndahebye, ntawizigira rubanda. Ruganzu ntagira umwaga, ariko rero ntabura kumbwira nabi. Birankwiye kandi. Nimbona akarakaye ndapfa kumusaba imbabazi. Ahubwo izo nzoga nzazisubizeho ubwanjye. Mana y'u Rwanda, urampe gukira ibya none. Ruganzu ati: Mbe Ngunda, iyo nda yawe ko yafuye cyane, ni amahoro? Ngunda ati: Nyagasani, ndasogongeye gusa. None se nari kugira ukundi mutantegetse? Ndetse ndabasezeraho kuko mfite ubwira. Nasize umugore wanjye aniha. Ndagira ngo njye kureba ko yaba yaruhutse. Ruganzu ati: Nuko genda amahoro, ariko uramenye. Ngunda ageze hirya ati: Nyagasani, ab'imuhira nibamvugira nabi, murangirira imbabazi, muzirikane ko inda yanjye yantanye. Nasogongeye gusa, ariko ahari nakengesheje. Nibibababaza ahubwo nzariha. Ruganzu ati: Genda rwiza, icyo ushaka kuvuga ndacyumva. Abahinzi banjye urabakoze. Nisanga wazimaze, umenye ko uzariha nkazo kabiri, kandi ntuzasubire kungarukira mu rugo ukundi, kereka ku munsi nagutumiye kumpa umubyizi ukaba igihano cyawe. Si njye wahera, hahera umugani. Turakomeza n'igice cya gatatu cy'umugani wa Ngunda. Ukomeze gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo imigani myiza kandi mishya ijye ibagereraho ku gihe. Murakoze, umugani ugana kariho.